buriya ukora rero ko apulikasiyo ya bitivi burundu ikora icya mbere cy'umuntu arayishonda kuko kugira ngo ayugurure hamwe aheze atangure kuyikoresha ukiyugurura iratangura ikabanza igaharura gushyika ku ijana urabona ko imaze gushyika ku ijana imaze gutangura kugura uko ashobora gutangura gusoma inkuru hano ni ku ntango ashobora gusoma inkuru ziba byabaye inkuru ukeneye kuyisoma yose ushonda kuri titiro yayo ku ijambo ry'umutwe rero ritangura urahinduza ukemeza hamwe ukamanura ugashobora gutangura kuyisomera inkuru yose urabona hano ndi ndasoma inkuru yose kubera nashonze ku ijambo ry'umutwe cyangwa za ndetse n'inkuru irambuye nkashobora kuyisoma ndashobora kandi gusura ku ntango nkuko nari naherewe ku ntango cyangwa nkajya kuri utibe cyangwa nkajya kuri fesibuke paji ya facebook ya btv ndashobora no kurunga ino apulikasiyo nshaka nkavamo kugira ngo isubire ku ntango ni hano handitse home ushonza handitseho home ikisubira ikaza urabona ko nacyo nsubira ku ntango nkuko byahoze hamangeneye kujya kuri youtube wiyandaho amavidewo y'ibiganiro biguma bica kuri btv ifyanda hano handitse youtube hano nyine muri menu hamangahe ifyanda handitseho youtube urabona ko iri ko irugurura iracinzanira shene ya yutube ya bitivi maze gushika hano urabona amavidewo yose ya bitivi yagira akora niho ari videwo nk'uko muzibona hama ikintu cya mbere mwategezo wo gukora hano kugira sabusukurayibe kugira ngo bishyire muri aya apurikasiyo zose uriya amavidewo ukore amakomantere ugire ndetse n'amajeme wabanje kugira subscribe sabusukurayibe cyangwa kuri wakwikonekita kuri konti yawe ya Gmail ugashyiramo Gmail yawe na modo modopasi ibyo ubihegeje arashaka kuzabara amavidewo ukagira ama jeme ukagira ama komantere byose biri bibera hano muri ino apurikasiyo ya bitivi burundi urashobora kandi no kujya kuri, eh, kuri page ya facebook ya btv ni hano kuri meni kuri kano kamenyetso ka meni hama nkagira hano kuri page ya facebook corindira bigaharura gushika kwijana kugira ngo uheze winjire eh, urabe bishasho biko biracha kuri eh, page ya facebook ya btv urabona ko nashyitse kuri paji ya facebook ya btv hamanukanye n'inshyusuka kuri paji ya btv ikintu cya mbere nkora ndi ndikonekita hano handitseho rogine shyirayo aderesi elegitoronike cyangwa nimero hamwe na modo modopadze byanjye kugira ngo ndikundakoramo muri zo benshi zo kugira jemu cyangwa komantere ku bintu bya btv byaciye kuri ino paji ya facebook imanza kugira hano login’ nkikonekita urabona hano shyiraho modopadze na nimero zanjye bakikonekita kubyo bisanzwe nikonekita kuri Facebook ee nyine kandi kurungikira abantu ino apurikasiyo ni hano yanditseho sheri ndahemezabona kandi aho wafunze acatukura kugira ngo hakwereke ko bari kuhafyonda maze kwandika sheri hano bacazaga amarozi amarozi ari muri telefone watsapu fesibuke n'amajimeyi aha ho hose ushobora kurungika cukora uc wemeza kuri rezo sosi ukeneye hmaukarungikira uwo ukeneye ikindi hano hariho apps harihomps niizindi aplikasi oora gutershar eh, ama ukeneye kuvamo nihaoanditse it urabona ikikubaza ati iyukuru ukeneye gusookaes e, amvuyeo ugize knsa nzoba ndabiheye kuvamo kiyushyitse nkajya nko mu bintu binzazanira kuba connection yakitse cyangwa njya mu bindi bintu a nkora ni hano home kugira ngo subire inyuma subire ku ntango cyangwa nkajya muri youtube cyangwa njya mu kindi kintu urashobora no kurondera inkuru kuri kano kamenyetso ko kurondera uragafi ko ko ukandika niba ari nk'inkuru ijyanye nko muri nka sati bi cyangwa ikintu cyose uba warabona cyane kuri biti wowe wandika izina gusa hama ukemeza kurosheshe ikitangura kurondera warabona nk'umucyendonka indirimbo amabuno ya basatu bi kubera arimwo na pirimuzike harimo ibijyanye na sati bi uko niko ino apurikasiyo ya biti vi burundi ikoreshwa